Yo, reka tugaruke, muri patsiri. Patsiri rero hongo noneho muriro watse wagurumanye. Oya noneho utakase. Nyine ari kumubwira ngo nawe nashaka indi nzu, nashaka gihariya muri gacuriro, ashaka inzu ya miliyari arayimwe. Uko no kwikina mana. Oya reka tubaye hanze umvuka n'umusore wanje. Niyo yayibona. Yakwishura ukwezi ko cyangwa. Ariko umuntu ugira tube mu views wowe. Amadorari, ayo madorari urumva eh. Regisi babarumbwiza ukuri. Nawe byahe tuburabizi. Tube mu views abo abona kundirimo ifite minota 3. Harije ubwo watekereza ko yinjiza amafaranga anga. Oye turi no kwamamaza yamamaza ikinyobwa cya XL. Oye banza wumva kuna mubwira ati wowe shake ndi ushaka ushaka inzu zigeretse nzi kwishyurira. Uretse gato ndagushyiramo nabashiki bawe bose ngushyiramo nabasaza bawe. Nyishyure. Wasoje? Noneho nishyure niyo ndimo. Ninguri kuvuga. Sibumbi 500 wishyura. Sibumbi 500. Umva sibumbi 500 wishyura. Ndafata iyo ngiyo. Iyo ngiyo ibihumbi 500 nishyura njyewe nishyura iyo ngiyo mbamo nishyure niyo umva nshaka noneho nindi meze nka yo umva noneho umva uretse gato nkubwire umva uretse gato nkubwire nshaka indi meze nka yo abandi bakobwa umunsi ku wundi babona ko inzu irimo ari nziza ufite icyo cyubahiro ariko noneho nayishyuye iri kubishoboka tutayishyuriye shaka indi meze nka yo shaka indi meze nkayo si miliyoni ku kwezi genda yishyura ntabwo ngira ubufasha bwawe si miliyoni ku kwezi iyo ba wishoboye ntabwo kugira ngo umenye ko Davis muri kuvuga buretse kugira ngo umenye ko Davis muri kuvuga na kano kanya atandukanye n'ubuzi wowe uri kumuroga mu bwonko uri kusaza uretse gato mubwire noneho tugeza mu gihe cyo kubwizanya ukuri kugira ngo umenye ko Davis tuzi waruzi ushobora kubwira ibyo ushaka byose ukamenya ku mutwe wa wundi nasanze kumanura ni akanya gato ariko uyu mukobwa aramanura umuntu niwe producer ni umuhogo we ni ijwi rye ni umunwa we ni mindset yandika ni akaboko ke ni bike yandikisha ni amaguru ye ukiyibagiza ko uyu mukobwa ariwe ufite peso erega buriya amafaranga akora byose amafaranga se niyo aririmba azafata iza bitanu zishyire kuri mikoro ziririmba uyu mu Rwanda abaririmbyi bangahe batazwi kandi bafite impano ni benshi ariko nanone ko urwego Davis D ariho shine boy urumva ntago wajya kumugereranya n'uyu mukobwa uyu mutipe Davis D ahageze ameze nk'aho ndi witwa inkira buheri hari ukuntu ushyira impumu ukibagirwa icyakwirukankanaga oya Davis yakabaye kuba yirya kuri uyu mukobwa cyakuri ikintu mbonye cyo Davis ikintu mbonye cyo kuri we oya ugaze kurakara wimuvuga nabi iyo ahita no ntabwo kumvuga nabi ni ukuvuga ibyo nibyo ndi kumva gihewe buriya Davis iyo ahita avuga ati akabwira umukobwa we akunda ati ngwino tuvugane kuri iyi kese tuyikemure sibyo abantu bakundana baba basaba kwihanganirana oya nanone igihe umuntu akubwira ibintu utari witeze tubare ntabwo ari umwana tubare umuntu muri kuganira akubwiye ibintu byiza nawe wenda resta ugiye kumutira umwana nakuzaniye aka gift nakuzaniye iki utangiye kuzana ibyo bibazo ntabwo ibyo bintu wakwiye kwakiriza umuntu ahubwo nimba afite nabi straight avuga ati ibi nibi ndabikwambuye ibintu byanjye ariko ibi ngibi ari kuvuga ntago ari byo njyewe nka David ndi nka Davis ntago navuga nti ibi bintu ntago ibyo modoka n'ibiki mbishaka njyewe urumva ariko gumana ibintu byawe ngumane hit yanjye katwiyumvire ushobora kunjyana nta hantu na hato ushobora kujya kuri iyi si ntashobora kwijyana really nta hantu na hato ushobora kunjya ushobora kuvuga ngo uragiye kuri iyi si ntashobora kwijyana uretse gato nkubwire ariko hagati aho nanjye ndibaza umukobwa arumva hari aho ahantu yajyana David atajya kuba uyu mukobwa aho ndetse akora akahe kazi muhungu ko wamushyigikiye sirayikwini ariko ahikura umenye yuko uyu munsi ushobora kuhagenda ikakura nka miliyoni nka zingaho umunsi umwe amafaranga Davis ashobora gukorera nk'amezi atanu cyangwa atandatu sibyo ibyo rero ntabwo ari byo aza gutinyisha ntabwo naningiye mu kuvuga ngo wenda uyu mukobwa ahisha mushyigikire bababa sinzi niko fuku yuko ingana ntuzi n'akazi akora current situation icyo avuga yafashe Davis Davis akaba agihagararaho akagira iryo banga ryacyo ariko se reka nkubwire iyo abari umva nkubwira guterana amagambo na bosi we nka bosi kazi we se hari management ye tuzi uwo tuzi ni bagenzi bere nari
nari ntago uwo mukobwa tumuzi muri entertainment bavuze ngo afite n'umukunzi bagenzi bari n'abamuzi baramuzi ubu ngubu yaza nk'umufana bagenzi bari nari yemeye nshingano yo kuba yaba muri management cyangwa se kumanagenga Davis D kuko azi ko hari umuntu rumwe none se reka nkubwire bajya ku launching ifarashi na XL ku launching yaricanye na papa we na bagenzi bari nari Aisha ko ntamubonye nimba Aisha the manager cyangwa deki Aisha rega rega mbwiza ukuri buriya mu iki gihugu harimo abantu benshi bafite ni uwo musego w'amafaranga batari bashaka kubirata impamvu batabirata nuko batasobanura hano yavuye ngo batabisobanura reka da hari nabisobanura akabisobanura nabi kandi bakabeshya rubanda oya nuko yikina ngaje koroka ku rubanda hariya uretse ko nyina natwe none se nki audio yashyize hanze kugira ngo ugende gute ibyo turaza kubivugaho reka twiyumvire uretse ko iri yanzu Shaka indi meze nkayo nzishyura rebyiri. We kugira ngo noneho umenye ko ibyo bintu uri kuvuga ari amafuti. Nese ko apanitsera? Noneho ushake ni yo modoka uri kuvuga. Nushaka uzuyifate. Ikibazo ntibaye kandi noneho uzuyifate. Nese niba waruziko umuntu uri gufasha ari. Ndagiri kwigendamo. Jemere ntago wishoboye. Mukobwa yabakura imitungo niba ngombwa nasore rwose shakura buriza umu sister utaza haya kura nako nasore wandi bahinganye n'abasaruro batahinze oya twagakwiye kubimenya ariko tukamenya uwo muntu uvugira kuri Davis D tuzi ni gatiki kuko ibintu nk'umubyeyi wa Davis D byamubabaza kumva ngo umuhungu we ushobora kubukundana n'umuntu yego umukobwa ushobora kumwohereza gatike urumva papa Davis ambabarire yihuta ajye kuri umuhungu we kuko bahantu ari Davis ameze nk'uri guhindanyira kadegere ni kibazo umuntu uri mufashwa n'amashanyaraza mukubiti mu masa mukubiti burya mukubi hanyuma numva umukobwa ukuriye kuma raporo z'ibintu byose agiye amufasha akabatinda araburije none nk'inika ahubwo se papa Davis yihute ntabwo ari kumutabariza ariko ari mu mazi atogota oya reka twumve ibi bintu ndabona byafashe indi ntera kuko ni ukuvanga ibintu ahantu bigeze birababaje cyane kuko ni umusore wacu Davis twemera mwamwemera mwagira se ugira ngo mwarusha uyu mukobwa uko yamwemera cyangwa ibyo yamwizeza oya reka twumve subiza none uzajye kundega uzandega he wiyibagiwe ariko uzandega he wowe izina Davis D ryamamaye kubera njyewe n'umuziki wansanze nta mamaye wamushenje ngaho naho rushingiye aramubwira izina oya reka nsubize inyuma gatoya wumve aramubwira ngo izina rya Davis D rya mama ni umunyamakuru ni bayingana ni Lucky Nzeyimana ni RBA ni Isango ni Flash TV ni mukobwa ni promoter ni iki izina rya Davis ngo avuge ngo rya mama ye ni DJ arenze byose urimuvuga kuko Davis D ahabwe yo microphone agahabwe opportunity yo kuvuga ibyo akora kuko afite support afite quality y'ibyo arimo akora hoya afite imvano wabye ngo wabyemera uyu mukobwa yarafite uruhare aravuga ngo izina Davis afite ubusereka ngo uwo muri umufana wese azaga kugira ati izina ufite ni iryanjye kubera iki kubera ka views kamwe yaguhaye yego nibyo kuri side imwe ariko ntabwo yakwiye kuvugira ibintu ngo kuvuga ngo oya birakabije katwe oya buretse wumve ikintu yamubwiye uri kwigenda niba wishoboye wari kuba yaguzi yawe nabarekanze nkubwira noneho nari kubona naguzi yanjye sibyo nari kubona naguzi yanjye ngiye kuyongera indi ya kabiri noneho wasanze nta mama we wamushenje ntabwo bari bakuzi none se wasanze ntabwo bari bakuzi ariko jya wemera icyiciro urimo icyiciro ndimo wewe icyiciro ndimo ni
Mukobwa arakabije. Karwera ku rundi ruhande. Mukobwa n'usiye ko mini gasi. Oya mukobwa nawe afite ivugo nyo. Arakabije. Ariko ndamushyigikiye. Oya. Uyu ufite amahera yawe. Yavugere uko ushatse. Na mukirikira ubyina nabi. Aya. Kandi nini jambo ry'umukirikira abamuzi batavuga ngo ndiyo bwana. Uyu mukobwa arakabije hanga. Ngiye kuko madima mikikira arimo mane. Oya, n'umusani n'umuhanzi ni cyamamare. So uyu mukobwa ntacyavuze. Twikomereze. Uyu mukobwa urumva ari mu cyambere icyiciro nicyo tuvuga. Davis dari mu cyakane. Aha. Byaba bahanzi nabo. Nabagufasha musore mwiza. None se reka nkubaze ikindi kintu kimwe. No, Zaisha z'amafaranga. Oya ntazo. Hari abantu benshi bafite impano mu Rwanda batajya bayirata nk'uko Davis arimo yikina gutya. Urumva? Ntabwo nge numva ukuntu umuntu nka Davis w'imyaka kungana kuriya. Aza kamaro Aisha aramufitiye n'ibi byo turi kumva koko bifite evidences cyangwa bifite gihamya. Akaba arimo yibyimbye gutya kuri telefone avugana na Aisha. Byibuze yamushatse bakaganira kuri dosiye yabo ikava mu nzira. Oya reka dukomeze twumve reka twumve. Nukuvango, uyu mukobwa hari kintu atazi, ntagazi ko Davis D. Umukobwa ntagazi ko yaje asanga Davis D mu gakino. Urumva? Ariko araza umukobwa yibyimbya ngo nwe. Hari abantu batabari bageze muri aka gakino na mbere yo Davis. Kuki atagiye gufasha The Ben? Ngo guke? Kuki atagiye gufasha The Ben? Aho ngo nabire abantu yahangira ebyiri. Ari kugera kuri gufasha umuntu afite hageze ashingiye kuki? Byibuze batekampa. Uri kubyumva neza. Ariko ntacyo bakubari. Mama ntacyo bamariye se ntacyo kiba mu nzu nishyura se kugikorerwa mu nzu se none se reka nze kubaze studio mba nayishyuye director mba namwishyuye ubuhe buryo rero wishoboyemo wewe n'ikibazo uvuga ngo studio ba wayishyuye uvuga ibindi bintu director ntago zo uburyo twahuye Director uramuzi imyaka. Umva Director tumaranye imyaka itandatu. Tumaranye imyaka itandatu. Iyo myaka. Ibigiye gukorwa byose arabyishyura. Abyishyura te kandi afite management. Ubusa ari umutipe ndavuga kugira ngo Director nk'uko bawe ntabwo abizi. Nindi ubusa njyewe nzi Mico the best. Kuko nzi wenda ko ari umuproducer n'urugero. Nkahaguruka iwacu cyangwa ugu. Nkaza kureba Mico. Naza mushakisha ariko naba mfite amafaranga ndi umwishye kugira ngo nkorere akazi kanjye n'urugero nari ntanze nuko umuntu aba mweretse director uri kuri calibre ku rwego rwo kuba yakora video nziza ariko nagoye kuraho pesa amafaranga yiwe nagoye kuraho akayishi yabahari cyangwa atanahari uwo muziki utari gukorwa ariko reka nze none njye mu bitabo njye gushakisha menye ngo mbere yuko Davis datangira gukora na Aisha ni izihe project yakoranye n'uwo mu director arimo avuga zari ziri ku ruhe rwego sawa katwiyumve aka yose ariko nawe wari wakageze nani imyaka itatu mwishyuyemo mwishyuye iki sawa imyaka itatu rega nkubajije agaciro k'izina ryanjye mbere yuko mpura nawe wakagura wowe usibye ko nanubwo akagera aho ngugejeje sibyo aho ngejeje se izina ufite aka kanya aho ngejeje ntigejeje ni hehe umva Aisha uruhamo tuve mu rugo oya ni wowe ufite bwinshi ni wowe ufite bwinshi genda gake gabanya umva gabanya ubwo bugoryi bwawe byoroshye kuko wemere gabanya nimba wanafushe nimba wanafushe ibyo bintu tubirangiza sengobeshya ngo nimba wanakabaye ugabanye ubugoryi bwinshi ufite ati gute
burya umuntu iyo atazi aho namenye yajya aka kanya uri kubona ibiguruka ukagurukana nabyo rwose uransekerere cyane ariko uzi ko uyu mukobwa avuga nk'aho hari imana yamuhaye impano nk'aho hari imana yahaye impano Davis D utamenye yajya namenye bakora biryogo uyu mukobwa ntabwo yari ari nk'umufana ari behind the screen ari gusara hehe ho ya biryogo we none se nyumizakurikiye sha uyu mukobwa ntabwo ari kuvuga yuko mu byukuri arimo ashaka kubahuka Davis D kumwubahuka se gusa nakaramwubaha ndetse cyane ariko Davis D ni ufite ivugonyo Hariyo. Bwana kwenye bugori. Ariko kibazo umuntu abantu bakundanye umuntu gusupportinga buri kimwe cyose. Warageze ukajya kuri telefone kwa ngo nakabonye bugori. Ese kubuze ko telefone yawe zayimbo yenyine. Mukobwa yangize ngo nge na kubakize nanga ngo katwumve. Ane rwose. Utazi yava namenye yajye. Aho wasanze se wasanze ntare. Wasanze ntazawe. Wamusizeyo. Ubusuza ari mu biki? Wasanze ntazawe. Ese akumari iki? Wasanze ntazahonjya ubu washushe yagukoreye umuti nakutagize reka noneho nkubwize ukuri ubuze muri kumwe noneho reka nkubwize ukuri umukobwa uri kuvuga ubundi uzi uwo ari we si na ngombwa kumumenya kwa Mariya ubundi uzi uwo ari we si na ngombwa iyo gahunda nta niyo nari mfite muri njyewe nta niyo nari mfite muri njyewe umuntu na umuntu ibintu nari mfite muri gahunda yari wowe gutyo Wabyumvise ko ari we yarafite muri gahunda wagira umuntu muri gahunda mukavugana minota irenze 20 ugatangira kumutuka ku babyeyi n'abamuzi bose ntabwo yamututa ngo uyu mukobwa niwe uri kumwubahuka ngo ntagabanye ubugoryi oya reka twumve reka twumve utangiye yo gukomeza spending amafaranga ku muntu uri kujya mu bandi bakobwa ego mu spending ayi note nawe zijyana ku bandi None se ariko nge uri kuncanga cyane noneho wowe waramfashe mba umunyururu wawe ku buryo umukobwa se ngomba kuvugana na ngomba kuza nkakubwira ngo babe navuganye na runaka ehe ne nira azageza mu raporo amubwiye byagenze gutya ibaza ahantu bigeze kuba umukobwa agufasha no yagufasha abandi sha ntabwo ari ukubafasha nuko ugufasha bari umuntu abawe uri umukobwa uri umuhungu urakabona uri umukobwa ni umutipe kakumena inote nawe ukazimena ku bavandimwe bawe wenda mu gasagamba ariko ibaze ko noneho Davis nawe ahita ajya gufasha abandi bakobwa nta kibazo ni byiza nabikora cyane oya reka twumve kugira mbabarira navuga ibyo bintu ni ibiki ubundi se kucya abandi bakobwa bose utigeze wakutinga gutya aha wakabimenye se ndetse nabikubajije by'uko buri mukobwa wese muvuganye none se uyu nguyu yagutwaye iki banza umbwire Brian abakobwa yaktingije mu video tuzi hano mu Rwanda abastar kuki ntawe yigeze yaktinga gutyo ibaze noneho nawe iyo mpamvu noneho yahagurutse kubwo iyo mpamvu nirebonye umwana w'i Dubai umwana w'i Dubai kushwa no gusanga akora akazi ko mu rugo ariko ariho arafite ubwiza nta kibazo ushobora no gusanga nawe akoreye imirimo nk'iyo yose oya ibyo turabyumva nta kibazo ariko noneho banza umenye ngo ese ibi bintu ureba uyu mukobwa mana oya kasima kaga aho se bamujyana n'umwana w'i Dubai ariko wowe wabaye wagiyoreka ndaguhumuriza sister numva ngo abakobwa bo mu Rwanda si mwese ariko mumbabarire mugafuha utuntu tw'amafuti Davis D yabonye ishitamba atu rwari yambaye narwara none nta kintu yari ubuse wabona ikostimu wambaye ikabutura ikabutura mikuru ngo yambare ikostimu ubuse cyangwa ari umwe wabwo mu kinyarwanda ngo nashaga ari ibyatsi na twiyumvire kibazo nicyo mwakoranye muri Dubai kuko se mukobwa nuko wewe wabonye ko nabwo yapfumura nuko wabonye ko urwego ashobora kungeza none aho rutandukanye n'urwo uri kuvuga yego nibyo rwose aha ngaha ndabyemera urwego agiye agezeho Davis D rutandukanye